isi ubu nyine nibo bafite inyota y'ibintu cyane. Nageze mbona dutarama ariko cyane nje abantu basoza kare ngashaka handi baza gutarama, ngashaka handi batarama kugira ngo mbone uburyo ntarama buce, kubera inyota nagiraga. Nageze mburu nkabona umwanya kuraba muto wo kuguma kumva iby'Imana no gusenga no gusabana n'Imana. Ibi mbivuga iki? Birashoboka ko hariho abantu bashobora kuza guterana kugira ngo baje mu kazi, ibyo nibyo rwose. Ariko umuntu uza ngo aze guterana abone uburyo aryama, si byiza, ariko si icyaha, oya. Ariko ufite inyota njewe mbonye ahantu ntarama ngo ntarame kuva mu gitondo bwiri notarama. Ariko kubera yuko isi imaze kudukamuramo iby'Imana, umuntu akumva yoruhuka. Sinzi ako kantu buryo nkavuze, ariko ushatse ugakwega. Noterana kirite 7 inyota yaje ngakurya. Sinaribabwe abapagani yongwa hano muri aka kabare bagafunga akaja mu kandi, kariya nako bagafunga akakavamwe akaja mu kandi, yava muri kari bugasha ageze mu tubare nkatuno kugira gusangwa keshe, kandi nta kindi kiba kimujana inyota. Hari arahasanga abandi bameze nkawe bageze ari amasaha. Ariko twebwe bita abakristo kabisa, inyota ni simba mvuga hano, ariko abantu bafite inyota y'iby'Imana. Umusore yosenga mu gitondo yamara akamashika karya, yamara kurya akamarya. Uko mwamubona, reka manza nsoma. Nta kigero muri mwe tutabayemo, nta muntu wavutse ngo avukana amenyo, icyo bari nk'igidayimoni. Uko navutse niko namwe mwavutse. Uko twagiye dukura nta wasimbutse ngo ave ku myaka 3 ngo avuye ngo afite imyaka 8. Haya, kubera ikitu. Ezekiel 22:30. Ezekiel 22:30, gusana inkike no guhagarara mu cyuho. Ngira ngo uyu munsi turaza wenda ubu mu gatondo umwanya, ariko kugeza ku mugoroba turaza gusoza n'iri jambo. Kandi uhagarara mu cyuho n'umuntu ushaka kuzana impinduka, n'umuntu uhagaze kugira ngo azane impinduka, uhindura ibyari biriho agahindura ibindi. Kandi abari intwari, abari umuntu wahebye amagara ye, wahaza amagara, umuntu witanze, shobora kwitangira igihugu, akitangira ubwoko, akitangira umuryango, akitangira urugo. Kandi nashatse umuntu muri bo wasana inkike ngo ahagarare imbere yanjye mu cyuho, ahagarariye igihugu kugira ngo takirimbura, ariko ntawe nabonye. Ezekiel 13:5. Timura akazamuka ngo muje mu byuho mu rugo rw'inzu ya Isiraheli, haba no kubiziba ngo mubone uko muhagarara mu ntambara ku munsi w'Uwiteka. Zaburi 106 n'umurongo wa 30 n'umurongo wa 23-24. Bituma ivuga ko izabarimbura kandi iba yarabarimbuye, iyaba Mose intore yayo atahagaze imbere yayo mu cyuho cy'inkike gukuraho umujinya wayo kugira ngo itabarimbura. 24. Kandi bagaya igihugu cy'igikundiro tibizera ijambo ryayo. Imigani ariho dusoreza 31 umurongo wa 10 na 12. Icyanditswe abamama cyangwa se igiterane cy'amamama cyari gihagarariyeho umugore w'imico myiza. Ninde wamubona? Arusha cyane rwose Marijani igiciro, umutima w'umugabo we uhora umwiringira
kandi ntazabura kunguka. 12 ahora amugirira neza, ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho. Imana niyo yaturemye, Imana niyo yadushize ku isi. Nari kungurikira Apotre Christophe yavuze ijambo rimwe, aravuga ngo Imana nyuma yo kurema umuntu ngo ntiyamuremye ngo imurekere gutyo, ngo yagize ibyimushiramo, ifata ibintu byayo ngo ibishira mu muntu, hanyuma ikamubwira ngo uja ku isi rero uje kubikoresha. Nicyo gituma ijambo ry'Imana rivuga ngo turi ibikoresho by'Imana. Abantu bagiye bakora ibikoresho, nta gikoresho cy'imfa gusa baza bakora, cyaba gito cyaba kinini, ariko kiba gifite umurimo kigomba gukora. Imana hari ibyo yadutumye ku isi guhindura mu buryo bw'ubumana bwayo. Hari ibindi Imana yabonye ko tugomba guhindura, kandi Imana imaze kurema umuntu, nicyo kintu cya mbere yabwiye Adamu nyuma yo kumurema. Ntiyabwiye Adamu ngo icara, aya ntaho uzosanga Imana yigeze ibwira Adamu ngo niyicare. Yaramubwiye ngo imirimo ibiri ikomeye yamuhaye. Yaramubwiye ngo ngushize muri Edeni, ibyo nateguye narabiteguye, amazi ariho, inzuzi zirahari, imigezi ine, hanyuma imbuto zirimo n'ibindi n'inyamaswa zari ziriho. Ariko Imana iramubwira ngo icyo ngushiriya uzayirinde kandi ugire gute uyihingire. Ahantu hazicare hari impinduka, uzawicara uhindura. Uzarinda hatazagira umuntu uza guhindura ibintu uko bitari bimeze. Uzabe maso wewe, ntihagira umuntu uzoza guhindura ikintu hano. Ibi bintu bipanze gutya, ariko umuntu arananirwa, Satani aramushuka, ngo amare kumushuka hazaho impinduka mbi, kuko yatabaye maso ngo akore icyo Imana yamuhamagariye. Narabivuze, Imana irareba, iritegereza. Nyuma yo kugwa k'umuntu amaze kuva muri Edeni, Imana imukuramo. Ariko nanone Imana ngo igira ubwoko bumwe, iravuga ati reka aba ari bwo bubicitegererezo. Isiraheli sibo bari abantu bakomeye, sibyo byari bihangane. N'ubwoko Imana yafashe nguko yari gufata ubundi, irabufata ngo buzabicitegererezo. Ariko Imana izakore kugira ngo Imana igaragare, ibone ku buryo izikora. Ifata ubwoko bw'Isiraheli. Ngira ngo narabivuze, ndabigarukaho nihuta. Impinduka ntiyaba idafite ubikora, kandi ntawe uje uhindura iwe yatarahinduka. Reka tugaruke mu by'Imana rero. Tushobora guhindura ibintu bitaraguhindukamo. Dage yanditse ijambo, aravuga ngo iteka ryose nubwira abantu bitakurimo ngo nta mbaraga bifite, reka mvuge nta mbaraga bifite byo guhindura abantu kuko bitaguhinduye. Mbisubiremo, nimba uvuga ibintu bitaraguhindura, ntibirimo imbaraga z'Imana. N'igihe ubivuze ntibishobora guhindura abantu, ariko iyo ubivuze byaraguhinduye, bijyana n'imbaraga z'Imana. Imbaraga z'Imana akaba arizo zituma abantu bahinduka. Birumvikana? Abagabo bose bahinduye ibintu ni abantu babanje guhindurwa n'Imana. Bamara guhindurwa n'Imana bakemera gukoreshwa n'Imana. Noneho Imana ubundi ntitugira imbaraga zo guhindura. Nta n'amagambo dufite yo hindura abantu, tibikunda, tibishoboka. Ariko rero iyo tuvuze ibiturimo, ibyaduhinduye, Imana ikabona ko ariko bimeze. Niko yavuze, yaravuze ngo ndi inyuma y'ijambo ryanje. Amen. Ndi inyuma y'ijambo ryanje kugira ngo ndisohoze. Ariko kandi hari igihe umuntu aba ibintu byaramuhinduye, ariko iyo abantu amatwi yapfuye bakaba barigometse, naho iyo uvuga ntibizabyumvikana. Imana yahamagaye Aburahamu, Nowa ngo yari umukiranutsi imbere y'Imana, yumvaga iby'Imana, yarabyumvaga, ariko ashaka kuzana impinduka ntibyakunda, biranga. Abantu baramubwira ngo witonde,
tugeze ahantu haryoshye ntukaze utubuze ibiryoshye baduhaye uburenganzira umuntu wese gukora ibyo ashaka ejo nakumvugana n'agakobwa k'iwanyu arashatse afite abana akunda iby'Imana cyane tuza tukunda kuganira iby'Imana hayambaza none harambira ngo yahumiwe tese niki ngo yarimo aragenda ngo agire gutya ngo abone umuntu w'umugabo ati ibyo ari byose afite nk'imyaka nka 60 cyangwa se irenga ati ngire gutya mbona yambaye akajipo kagera ati nagasakosha gahese ndamwitegereza ati murambwira mwimperuka yaba umugabo yambaye akajipo higaneje umuntu kurabira se abantu bagiye bayambara hari umwenda w'abagore n'uw'abagabo kibaho wozana imitwe agahisha imitwe akazahishika igice umutwe ukazuseruka gusa ntawomenya umugabo ntawomenya umugore tukagira ahantu tuwinjiza ariko ibi bice ntibiboneke tugaserutsa imitwe gusa ntiwomenya umutwe w'umugabo n'umugore nubwo tuzabivuga tukabisobanura umwuka w'Imana yataraza ngo abe mu muntu ature mu muntu sema amen bibiri abantu abanyamwuka bazabumvikana n'abanyamwuka abanyamwuka ntibazabumvikana n'abanyamwuka c'est contraire kandi bibiri abantu by'umwuka akunda ngo nibyo kamere yanga ngo ibyo kamere yanga ngo nibyo umwuka akunda biramba iby'Imana n'iby'isi tibigira n'ihuriro nubona uri kubahagarara mu byisi kuri bibiri y'abantu umuntu nakunda ngo nakunda ibyisi ngo gukunda Imana ntiko muri niko bimeze nibushake mu byumve mu bireke gukunda ibyisi gukunda Imana tayibamo ibyisi n'iby'Imana bihuye Imana igera ahantu riri shakisha ngo irarakara babara Imana izibabara izirakara Imana izibabara irarakara ngo ibare kurakara Yesekiyeli ni muhanuzi bakuru abahanuzi bakuru ni bane hariho Yesaya hariho Yeremiya hariho Danieli hakaba na Yesekiyeli aba babiri Yesaya na Yeremiya bahanuye abanyesiraheli batarashana iminyago kandi nibyo bababwiraga Yesaya yari kuhanura arababwira ngo nubwo ibyaha byanyu byo babitukura ngo bikaba umutuku ngo nimugaruka ngo Imana irabihindura ngo bitire nkashereke aravuga biranga ngo have nyuma y'imyaka 60 Yeremiya gwabona guhanura Yeremiya arahanura nawe arabivuga arabisobanura akababwira ati nyabo nimuhindukire Imana nimureke ibindi kuko twaye tuvuga timutegereze ngo Yesu azaza hano timutegereze ngo Imana muzayibona timwiyumvire ngo umwuka wera azaza ntawe Imana ishigaragarira mu bantu n'umwuka wayo akorera muri twe ijwi ry'Imana sema amen ni wewe nawe uko inkoresha niko yo gukoresha Yeremiya maravuga nico gituma bazabita Yeremiya ngo ni umuhanuzi w'amarira kubera ko yanditse kiriya gitabo cy'amaganya ya Yeremiya noneho ngo agera ahantu mu bice 30 gutya umunsi umwe ngo Imana namwe ngo hagarika ngo Imana Yeremiya yahagaze ngo hayareba burya abahanuzi abantu bafite ubusabane n'Imana nibo baza bamenya umushinya w'Imana buryo uhaye wegereza Yeremiya kubera ko yagiraga ubusabane contact n'Imana bibiri abantu abahanuzi nakanwa k'Imana niko bitwaga kera tibitwaga abahanuzi bitwaga ngo nakanwa k'Imana haleluya nicyo gituma iyo bajaga kuvuga bararangizaga bagiye gusoza bakavuga ngo Bwana asema ngo Imana iravuze naho twebwe tuvuga tuvuga ngo nakayavuze gusa ninde wahanuye ngo ni mudaherana ni nje nyine
none ibyamudaheranwa n'iby'Imana kandi yaravuze ngo ntibzashika byashikaga n'iby'Imana. Uzosome bari abahanuzi bose uzosanga aza kurangiza akavuga ngo Imana iravuze. Bwana asema niyo yari indunduro y'ijambo. Bwana asema ngo arangize Imana iramwambureka mubwire naje aba bantu ntibazabumva, aba bantu barazi ko nagira nirukankira kuri Ezekiel. Aba bantu barananiye. Imana irabumvira ngo nateguje ibintu bitatu bizobishije. Ibyo gusenga bihagarike. Hari igihe Imana izihagarika amasengesho ikabwira umuntu ureka akazi ngiye kugakora, nzabicisha mu giga. Uzacika mu giga azicwa n'inzara, uzacika inzara azicwa n'inkota. Stop. Yamemura ngo ntukanashaka ahangaha. Niho yahunze iramura ngo genda uje kurira. Niho yanditse yavuye muri Yerusalemu arahunga aragenda. Niho yanditse igitabo cy'amaganya ya Yeremiya ngo atangira kuganyira Yerusalemu. Israeli abaganyira. Nicyo bisobanura ngo arangize ibintu birabaye. Ezekiel yahanuye ari Babuloni bombi na Daniel niyo bahanuriye. Noneho Imana ikazizana Ezekiel mu nzozi ari Babuloni akerekwa ari mu nzozi ngo bari babona iri jambo. Aravuga ngo n'amasigarira abasigaye ngo Imana iri kwirashaka umuntu umwe uhagarara mu cyuho taharimbura ngo mbabara. Kandi uwo muntu ni wewe. Umuntu yayishaka ni wewe. Uwikeneye ni wewe. Ni wewe apana nturebe. Si pastori, si umuhanuzi, si umuvugabutumwa. Nimba wemezanya n'umutima wawe kuri umwana w'Imana, ubishaka uhagarara mu cyuho ni wewe. Ubishaka ko azana impinduka muri iyi si Imana yaje yapakije mu ibintu bye ni wewe. Ni kuhakorana nihe uhagaze ni keke wabona uhagazemo. Uri hagati y'abantu n'Imana, uri hagati y'abantu n'igihugu, uri hagati y'abantu n'imiryango, uri hagati y'abantu ni yamivuga ngo ibyuho birahari. Ibwira Ezekiel ngo ibyuho birahari ngo ndimwigeze mugenda ngo muzibe ibyuho. Satani karakomeza yingira karakora ibye. Niko bimeze mw'abakristo mwe twananiwe kuziba ibyuho. Nicyo gituma Satani yazanye imigenzo yo hanze n'imyitwarire yo hanze arayizana mu nzu iratwinjirana irazirinjira. Kubera iki? Twananiwe. Abakobwa ntibazi ibyuho, abahungu ntibazi ibyuho, abagore ntibarigera bazi ibyuho, abagabo bariya. Murashaka ngo Imana ikore? Imana ntiyatuzanye kurya gusa. Haya yaduhaye akazi. Ni kwayikora. Niwe muntu ko abatarashaka n'abatarashaka wabaza ubunyina kabira tese ushatse wamara ukabyara umwana akavuga ati daboro nta mashuri nja byo kuryohera akanga akavuga ngo nta shuri nzaja. Reka basiyemera ishuri akakubira mu nziga ngo ariko nisoza sinzakora. Imana itubyare, Imana itureme, Imana iduha amaso, Imana iduha akanwa, Imana iduha umwuka wayo, Imana iduha ubumenyi bwayo. Imana muzamubwira ngo nikize gitumye inyamaswa nta kintu kwisi kidatinya. Nta kintu kwisi kidatinya. Kandi nta kintu kwisi umuntu ndaza kwagaruka ngira mu gatondo. Ndaza naje mu gatondo muri kirite ya kabiri ndaza kuvuga hano ko turava ngo Imana yabuze umuntu umwe. Ndaza kuvuga kubera ko Imana yakeneye umuntu umwe.
tiyavuga babiri kuko yavuze umuntu ndaza kubivuga impamvu mushaka ni mubiri nyota muraguma kandi bananira mugende muje kurya mara kurya muryama mbaye mbasugongeje hano nguma hano kundi yabuze umuntu uvuga ngo twe twaje iki gitondo ngo tugeze saa 5 urapfa tuzawirirwa ku kazi kuva mu gitondo kugeza saa 12 cyangwa ndahandi uraza kureba umupira ngo umara amasaha 5 abantu nta bantu muzamona batarama ngo bategereje ngo barebe nimba ari ama equipe ngo akina equipe zikina saa 7 akama yicara kuva ku mugoroba kugeza saa 7 z'ijoro ngo ategereje bakine aruhe ahwere tibamuhemba tibazi ko yicaye no mu nzu ngo ni fana wande wewe urumufana wande ubukene ko bukwishe ko bataraguha akazi n'amajoro zurara ni fana ariko ni gitanga uri fana nzanseka nzanyoberwa ibintu ngo nabafana muzaguhiri ku bukene kandi imyaka myinshi nturabona akazi ngeretse kwaza kwa Yesu Kristo bagasenga Imana igakingura marembo bari iriya equipe ntizagukingura irembo pe ariko singubujije nyine no kuryosha amaso n'ubwonko na distraction no kubura icukora ari umuntu ufite akazi wota akazi ngo agiye kureba equipe sinzi uburyo ibibije nuko Imana yigeze kurakara umujinyura yizana Imana niyo yambe ariko ikintu cyantangana kuri kwijambo ry'Imana umuntu utunganiye Imana umuntu uboneye umuntu buzuye imbaraga z'Imana yo kwitanga Imana ikigiye gukora ibahaga ntubona buriya abayobozi bose bagira abantu bemera aba yaramugenzuye aba yaramwitegereje agasanga inama zamuha zazigenda zibyara umusaruro ariko ntitwobimenya iriya ni ibintu by'Imana ariko bagira abantu uzumubwira ngo reka iki kigaruho niko Imana imeze Imana igira abantu isa abantu umunsi umwe ngo irarakara iravuga ngo Israel ndabamena sinse uzi ukuntu yabwiye Mose namwe ndabica nimara kubica nzagukuramo urubyaro ruzakwirisa we ntugire ikibazo Mose atoya Imana yaze Mose uri mubiki kandi niho nzambona muri Bibiliya Imana yavuye ku bantu ntiyabita abantu bayo ibita abantu ba Mose yamubwira ngo babantu bawe mwumve igitangaza babantu bawe ngimari kuvuga gutyo Mose ngo amenye ko ari abantu Mose mu mutima tihanditse muri ibi haravuze ngo tubwaro abanje rero ndabahagararaho iramwe ati stop ibintu zo kwica abantu banzu bihagarika Imana ati nafashe umwanzuro wigarureho nubice bazaguseka bazavuga ngo cyo wabazaniye Imana iravuga ati byose simpambireba icya kabiri uzabukojeje isoni ubwoko bwa Israel ati byose mbyitayeho ati nyabuna zugabanya uburakari ati ko burazamuka ngirangize noneho iramwira ati njewe ihangane kubwira ijambo rimwe turivuge kuri izina ryaje mu gitabo cy'ubugingo umara wica abantu Imana atewe iki kibazo kirakomeye jewe sinokura umuntu izina ryiwe mu gitabo cy'ubugingo utunganye aho nimba utarikuramo siho Imana yigaruye nibwo Imana yigaruye niho yavuze ngo iyo Mose umugaragu wanje ngo adahagarara mu cyuho ngo hagarara imbere yawe ndaza kubivugana abantu bazabahagarara imbere y'Imana ni bande ko mwabona uko twese twohagarara imbere y'Imana ndaza kubavuga abantu bazabahagarara imbere y'Imana kubera igihugu kubera ubwoko kubera umuryango Imana ikigaruye kavuga ati iyi nzu nari ngiye kuyimara ariko kubera ko nkubonye ndagaruse aho niho nzashaka ngomba kuba aho hantu ngenda ntanga ibintu kaza ngenda nigaruna kayibwira ndi tonde itonde haleluya ariko zikudiringa n'Imana gukorana n'Imana Bibiliya abantu ubwo dukorana nayo ubwo dukorana n'Imana kubanza kumenya gukorana n'Imana sema amen iyo ugiye gukorana n'umuyobozi
ukamenya ko mukorana nawe akaba ari we chef uramwibuka mumenya kandi cyambere si umushefu ugomba kumva ibyo wewe wumva ni wowe banza kumva ibyo umushefu yumva si wowe ushaka ko umushefu akora ibyo ushaka gukora oya ni wowe ukora ibyo umushefu ashaka gukora ejo akazakureka noneho nawe kubera yuko maze kumenyerana kandi azi gukora neza usigara umubwira ngo chef wikintu twakireka tugakora gutya akavuga ati nibyo wakwinjira munsi wa mbere mu kazi ugashikubwira chef ngo ikingi sinza ngishaka kawe se so wanyu musaza wawe nyogosenge indi reka ni pole ko mugenda mukorana nawe ese turacyari kumwe reka manuke ingana ibyo twari ko tuvuga hanyuma twavuganye ko Imana yashakishije mu batambyi ibura umuntu ishakisha mu baturage ibura umuntu ishakisha mu buyobozi isanga bose n'abapagani bose ntibakiranukira Imana noneho ngwisa kugaruka ku bahanuzi reka bari mvuga mbabwira ibyaha by'abahanuzi naratangaye kuri ya Bibiliya ukundize mu baturage ho twavuze ibyaha bigera ku 9 abatambyi twavuze ibyaha 4 abahanuzi rero Ezekiel 22 n'umurongo wa 25 mushumba dufashe asome 22 25 n'umurongo wa 28 niyo mirongo 2 25 na 28 Ezekiel 22 umurongo wa 25 yego abahanuzi bacyo bakigiriye mu bugambanyi kuko intare itontoma igiye mu muhigo bamize ubugingo bw'abantu abahanuzi bageze gute bamize ubugingo bw'abantu ndaza kubisobanura soma 28 rero 28 uwo murongo n'umurongo wa 28 n'abahanuzi baho babihomesheje ishwagara idakomeye bakabona iyerekwa ry'ibinyoma akabona iki iyerekwa ry'ibinyoma kandi bakabahanurira ibinyoma bavuga bati uku ni ko umwami Uwiteka yavuze kandi Uwiteka ari ntacyo yavuze aka kantu nturankagaruka hari umukobwa wigeze kumbwira arambwira ngo nyine sinzi ko uyu yarabonye telefone ngo nimufasha gusenga ndetse ufite ikibazo nyawe ati mfite ikibazo gikomeye kinyabake ati mfite ubukwe ariko umuntu yambwiye ngo ubukwe bwanje ngo Imana ngo yategetse ko buzaca mu maboko ye ngo ubukwe bwiwe ngo Imana yabushize mu maboko y'uwo muhanuzi nta yindi nzira ugomba kwitonda nkaguha umurongo ati wumva ati wewe icyambere uzozundihira inzu 300,000 nuko ariko akabigasekwa nk'akese umwana w'umukobwa umutima urakubise 300,000 ntabyo afite ariko aragira ngo ategure iby'ubukwe nuko ati none mushumba ndagira gute teze yakubwe mu bukwe bwiwe ngo Imana yabucishije mu maboko ye ati karagufasha atoya ni uzagukorera ubukwe atoya ni musaza wawe atoya ni so wanyu atoya kuramo iyo nimero yikuremo uko tuwatuvugana yifute yibloke numara kwibloka ndabona kukubwira icyo ndibukora yibloke kandi umwire neza ko yiblose arayibloka mwarangiza kwibloka reka rero tusenga ubukwe bwawe yagiye kubucisha amaboko y'umuntu mutavukana utazagufasha uwaye gusaba amafaranga buzo kwa murumva ari Imana yari yamutuma icyaha cya mbere
ngo bahanuriraga abantu ibyiza ntibabahanurire ibibi. Tuvugishije ukuri ko dusigaye dutinya kuvuga, mumbwire umuhanuzi umwe mwari mwumva abwira umuntu ngo Imana irambwiye ngo nturi mu kwitwara neza. Imana iravuze ngo wewe igiye kukuzamura, ibi byari bikuriho byari ko bikugendaho, Imana irabitsinze. Ibijanye aho Imana irambwiye kugiye kuronka visa, ejo hawe ni heza, ibintu byose biratunganye. Haleluya. Imana irambwiye yeme Bibiliya yavuze ngo bazabaza kubahanurira iyerekwa ry'ibyo ndabatumye nibyo biriho, ngo kandi bagahanurira abantu ibyiza gusa, ndabaza bahanurira ibibi bigiye kubabaho. Biraha zo si ikintu cyo gususuza, murabizi mwese ko mungana hano nta muntu utabizi, n'uwo bitarabaho asaye mukuru. Ngo ni kw'Imana yavuze. Hano ngo hariho umuntu ngo mu rugo ngo agira agakanzu k'umutuku, nibyo, akagira n'urukweto rwera, nibyo. Ibyo nibyo birahari. Agakanzu k'umutuku uragafite, urukweto rwera urarufite. Hanyuma uko birarangiye si uko uteye intambwe, uko zakubwiye ibihindura ubuzima bwawe, akubwiye ibigufasha, akubwiye icyo Imana yayigutekerezaho. Sema haleluya. Imana ndizi tubarira mu mibereho uko tubayeho. Ubuzima n'ubuzima bwo mu mwuka n'icyo Imana izireba kuruta ibindi bintu byose. Icyambere kiza n'ubuzima bwo mu mwuka. Ubundi buriya uzibona ubuhanuzi ntibukuraho icyo Imana yerekanye. Ikiza gikuraho icyo Imana yerekanye ni ugusenga. Noneho twebwe umuntu yaguhanurira akanakubwira ati Imana irambwiye ngo mu myaka iri imbere igiye guhindura ubuzima bwawe. Ubundi ubuhanuzi, isezerano, umuntu araribagarira, cyo ni kimwe. Icya kabiri, umuntu aribera amaso. Isezerano umuntu azaribera amaso, ugacungana naryo, rigezeye ko biragenda gute, je n'Imana bimeze gute. Uricaye uraryamye, uguze ishuka irashize, uguze iyindi irashize, uguze iya gatatu irashize, urukweto rurashize, nukuryama imatora irarushiracitse, uguze iyindi ngutegereje isezerano ryanyu. Nimba ari iry'umuryango ryo bazarishitse. Uhagaze ni ikihe cyuho uhagazemo kugira ngo Imana ibishitse? Niki nikubereye maso? Niki ni umuryango, ni umutima wawe, ni ubugingo bwawe, ni imibereho yawe, ni igihugu, nikubereye maso kugira ngo Imana. Umwanditsi yaranditse ngo nditinze isezerano ryayo. Abantu bakiremera ibyanditswe bitabareba, akamazana icyanditswe kitamureba agapfa kucikubitaho, tabanze ngo arebe ab'Imana yabwiye ngo nditinza isezerano ryayo. Barahari, wujuje izo kritere nawe ndiyo ritinze. Baza bahanurira abantu ibyiza gusa. Nza nibuka igihe bambwira umuhanuzi umwe yambuye ngo Imana ngo mpaye imodoka. Ese irayimba ko ndafaranga mfite zo kuyigura, ngo umuntu azaza ngo ayigure. None imyaka ndago 19 irashize. Kandi yari kwambwira akagira ngo ni hirya y'ejo. Aho nizi buri ikiva ku Mana baza bakivuga, ukamumva ko umutima wakubwira ngo amen. Neza. Iyo umuntu amburiye ngo mushumba, hari umuntu umwe yigeze kumbwira rimwe, araza arambwira ngo ariko ngo uko wanezererwaga mu nzu y'Imana ngo si kukinezerwa, nama mubwira ngo uzubona
uzubona urambonye ndamubwira ngo urambonye wewe wambonye rwose kabisa. Icyo gihe sinzi ibintu amapepa yari yanteye nyine kanginjira mu rusengero ngo atahanta nezerewe mbano nambavuga ngo urambonye. Uwo ni wo muhanuzi. Sinamye nkosora namye ngenda ninjira mu masengesho y'ibyumweru 2 mu rusengero ndaramo cyumweru kirashira icyumweru cya kabiri nari kongera mu rusengero kaza ndambirwa subira muri gahunda ya Yesu. Sema amen. Mwabana bacu shuti bavandimwe nimureke dutegere ijambo nta kindi Imana. Abahanuzi bose bageze bakavuga ngo Imana iravuze ngo dore uko byagenze dore uko byagenze yarangiza Imana ikavuga ngo inzira ni kuko abahanuzi baduhanurira ntibatwereke inzira. Kuki batubwira ngo Imana iravuze gutya nuko ntitubwire uburyo tugera kuri ibyo ngibyo. Imana iguhaye umugabo sawa azaza gutazaca bizagenda urabikura kwa kubwiye ngo imodoka igiye kuza izavaye ngahiba ngo ngumbwira niko Imana ageze ivuga kurose promotion izaca promotion kamugenda ngo barambwiye promotion tegereza promotion aho kuboronka promotion bakagukura naho waruri bazasubira guhamagara ngo alo ngo mukozi w'Imana ngo alo ngo se murinde ngo ndi Chantal wa Kamembe wanza witonde ndafite umwanya mutoya ndaza kuguhamagara. Arakwita basa ni pastor wawe akujejwe utagerayo azakubazwa. Munani wa gusanga abashumba ngo mugende muvuga n'abashumba mukiruka kuba habayeba ngo mukozi w'Imana ngo agusengera haba nanjye nagusengera hariya nakubibwira abantu nanje umbwiye nabwira mushumba ntuyo arashaka ko musengera ariko kumva umutwara ngo ngene nzo gusengera abo mfite barananiye sindabashobora nsubire ngo biteho nawe genda kwa mushumba ugenda agusengere ni wo kujejwe nanje no gusengera rwose nda kibazo. Ariko kandi ari umushumba wumva uko wumva hari umushumba ejo nari kumbibwira nyine mbamubwira umwana turabishwanira ndi twarangije tutabyumvikanye ngo akora shaka kumbwira ngo mbwira abashumba ngo nyamara ngo ibyanje babijane hanze ni bande babijane vuga ngaye mbwira umwe waje ninde wabwiye akabijana ngo yango nyine ngo nimukubibona kareka uzovuga ibyakubayeho nta wabijanye hanze ibyawe none ndamwera nje mushumba zumubira ati ubone azambwira ibintu ngahumirwa nyine kubera ko niwe dufatikanije ntazasenga nuko tugakundana gutyo nyine kubera ko duhuje akuka. Ariko umushumba buriya numwe uba watakobye ibintu bikagenda nabi. Ariko umushumba nyayo sema amen. Umushumba ubona abakristo ko ari abana be bakaba ku mutima tiyovuga ibanga ry'umukristo ndabihakanye. Bushize ejo bundi nabwiye madame ejo bundi mu minsi ishize twicaye ndamanteka kubwira akantu kamwe ndamubwira arambwira ngo si tugeze imyaka 30 ndagira ngo ni 6 dushakanye. Arambwira ngo se ngo iyi myaka yose tumaranye ngo iri jambo munarigiraga cyane kubera ko utarinduye wari utaragira umutwe ukomeye. Testimony hari cyo bigutwaye atari kuyumbwira yamambwira ngo yumbwira mbere aho tubona ko nakubonye jewe nico gituma ndabibika umwana wacu wanyuma afite imyaka 14 murumva ko ari mukuru. Ico ejo bundi niho nabimubwiye kubera iki nabonye arabyakira nta kibazo yari banga nari ifite mu mutima wanjye kandi ico byabaye ntaraba pastor ntaraba umushumba nari mbifite nuza kuvuga ibanga ry'umukristo
mukristo akaza akamwirika ikibazo nka uzobeba amapepa bazoba yamfasha kuriye kunsengera hako nanone kasi bose aho mbavuze neza uriki kukinda ubonye gusa ngo umukozi w'Imana gwara akantu nkubwiye kagaga indi umuntu uciye ahangaha nk'ubu nje sinciye kera uraje ngo yawe yose uyambwe uranzi baza witonde cyakwa mushumba umubwira uteze uriya mukozi w'Imana ko nifuzaga ko tuvugana kandi ndabwo twovugana nawe tutari kumwe na mushumba njewe sinavugana n'umukristo ngo agiye kumwira amabanga tari kumwe na mushumba si byiza mu buryo bw'amategeko y'ubwungere si byiza warenze ubihisha umushumba ukaza kubingira sari cyo mupfa kandi nje nza nk'umuntu ubwiza ukuri kuko twicaranye n'umushumba ukamubwira ati mushumba ntazatwakira naramubuse narashatse ariko nubusha atangaza imisi yo kubana n'abakristo mumara mwicaririya mugume mwirukanke nimwiruke icyaha cya kabiri tibahanuriraga abantu ibibi nguri smart umuntu akakubesha nguri smart kandi wambaye nabi nzambwiraga abakristo umukristo wese ushaka kumenya ko yambaye neza azaza ciwanje mubwire cimbere yaje ninjuza abantu ninjuza umenya abantu bari smart ndabizi narabyize mu mwuka ariko mu mwuka très bon très bien excellence wewe haraho byapfuye ko birakwama kandi ngavuga mu rukundo rwiza rwa Yesu Kristo natekereje baririmba kankareke ariko ko sikabi nyine kwaravugira ngo ndebe wenda umuntu akatanga yisanzuye hari igihe cyane nk'abakobwa azanezerwa ariko kubera ko yambaye akantu kamufashe cyane akabura uburyo timuzamubibona mwebwe akabura uburyo atanga muze mushaka umunsi umwe nko kucumwe uzane umwenda ubaye nk'ukurekura buke kugira ngo mbone uburyo nituvuga ngo dutambe nawe ariko uzi gutamba usa n'ufunze niko natekereje kweli ni keza noneho twavuga ngo twirukange twese nawe ukiruka ukagira inyota ukumva uranezerewe mu mutima hakaba hameze neza ariko nyine wagira ngo ukuva ari wikindu kikuzitiye kitakureka ngo ni uburyo bwo kwisanzura mu buryo bwo mu mwuka tuze ngo twiruke twese twanezerewe nawe ukaba supure ukirukanye ni bene ako nari nshatse kuvuga kubera nakitegereje mbona hano hariho abantu wabona bafite ibyishimo bashaka nkuko yo kwirukanye ariko wapi bigakwama icyakabiri abahanuzi bahishurirwa ibitari by'ukuri Yeremiya ngo bazahishurirwa ibitari by'ukuri sinabwe umuntu umwe waje kumbwira ngo Imana yamwe ngo kararangiza ngo imbere ngo nzanywe inzoga nukuri kwima ngo Imana ngo warasenze Imana ngo arangije imbere ngo abona ngo nzanywe inzoga eshise jewe ngo kandi ngo Imana yarambwiye ngo zuja mu bitakureba ariko igitangaza ariko ibintu nyamara by'abahanuzi aho rero nahagaritse abaririmbyi bagize amatwi mabi ndabahagarika ngo amare yamavuga ngo naho nibyo bamutumye ngo aze kumpanura ngo nzanja mu bitande ngo ndibinde ngo y'abaririmbyi ndibi ko ndigitangaza no yewe niko Imana ati Imana niko yambwiye njewe naho ni kinyoma cyari kinyoma niko karyenza mvuga ngo nagiye kumukubita namwe
mubwire ngo aryame nakenze yamambwira ngo reka ngo ambwire ngo so ubuhanuzi ngo nuko bamutumye ni buriya umuntu arashobora kukureba akakwitegereza neza vigilance akakureba akaguhanurira ariko se uza abantu psychologically ushobora kureba umuntu ukamenya ngo arababaye kandi atababaye kandi ababaye nyine kandi ndi wayushuriwe n'umwuka ariko kubera nyine ibintu byo kugenzura psychology ukareba umuntu ukamenya ngo arababaye umuntu arishimye yamara kama kubera ngo Imana irambwiye ngo kandi ukavuga se uyu muntu uko avuze uko mbandekereza uko sekera abaporo nageze mbwira abakristo nkabwira ninde waguhanuriye genda umubwiraze hano dusengana genda umubwiraze dusengana nza nkunda kuvuga inkuru y'umumama umwe waje hayarira ngo baramubwiye ngo umwana wiwe ngo agiye gupfa w'umuhungu w'imfura yarira ngo none se niki bagutumye ngo bamutumye ituro ngo bamwitwarire imbere y'Imana ituro atari ko ituro kera bambwiye ngo ibintu kera bigeze kuri niko bakubwira ati okay none nguhanurire naje banyine bene ndakubajije nguhanurire ati umwana ntazopfa noneho wemera ubuhanuzi aya n'amahanuzi abiri bakubwiye ko umwana agiye gupfa nanje ndahanuye umwana ntazopfa uhisemo ubuhe ati mpisemo ubwo umwana ko atazapfa ndebera gituro naje umwana arahari n'umugabo sema haleluya ameze neza ngira ngo none n'ubu yarashatse ubuhanuzi bwanje nibwo bwatotse sinigeze nsenga ngo nsenge cyane naratuye sema amen naratuye uko natuye niko byabaye nyobowe n'umwuka wa Yesu Kristo ndeba uburyo uyu mubyeyi ababaye ngo umuhanuzi yamuhanuye ngo umwana agiye gufarishwa niki kimwica ariko karashaka iki icyazana umuntu yambwiye bitari byo namwe ngo bivuze sibyo iki ndaco kirimo cyangwa umuntu akavuga ngo Imana ngo irambwiye ngo igiye kukuzamura irangeza aho ngeze harahagije ahanga ngiye kurenza ahanga ngiye kwiharirisha aha ni sawa kiranjana yandi mbira aho yayenzamura nibiki nzo harongera bimbi bazimana bimbwira tabyo yobona hari biriho nukugira ngo arebe azamura amaranga mutima mushuti wanje umwe yigeze yari umuhanuzi ariko pe usibye kwatura noneho umuntu umwe azana amuzanira undi ngo namuhanurire none umunsi umwe arambwira ati uku nguko azabiyumvuga tabuhanuzi kubera abantu babaje karubona Imana yovuga tizivuga hatariko namara guheburaga nkabona none se ndagira ngo hati umuntu nkama mubwira ariko reba igitangaza buryo ngo amare hamahaza umumama ngo amare kuza ngashike yamamura ngo sikora akazi nyabara ko ibitekerezo gusa ati ndumwigisha ugizemo imyaka ingahati myinshi warize ariko ufite amashuri menshi cyane ati genda uzane impapuro uzukosorera arazizanye genda uzane ingwa birumvikana genda ubiza arabizana ingwa ngo arazigize gutya ngo arangize bya bipapuro arabicagaguye ngo arangize aramura ngo mu izina rya Yesu Kristo muzabe ministre noneho wa mugore kubera umunezero gawe yahuye n'umuhanuzi yamamubwira ngo nimba ministre ngo aho nzoba ndi hose ngo bakanshira ngo nzaguhamagara ngo uzatega imodoka ngo nibakwaka 200 ngo uzayifate nzaza n'ishuri ukwezi kumwe ngo agere gucya yumva alo we ngo arangize bati ni heba ni mu buyobozi bw'igihugu ati ngwino hano abaraje sane diplome zawe harazizanye ngo arangize ateje uzaza kurahira ube ministre bamumukubiseho ubu yamamuhamagara atese uri hehe
yaje no kunabimenya nyuma yarahiye yari ahantu nyine hadafata telefone yaje kuzaza nyuma kera umuntu ngo shikarambira ati haba n'Imana ngo izonereke n'agace kangana gutya aka usibye ko navuze gusuka ntubona buri akanwa kaza karebe ukuye n'uwitwa umuhanuzi nundi abantu boyo kwaturaho ibintu ngo mugenzi wawe iyo umuntu umwe yigeze kumusengera yasenga gutya yaje mu rugo arasenga nama mpumura ndaceceka ngo arangize gusenga nama nandika ubuhanuzi naje kumubwira ibyo yasengeye icyo gihe yaravuze yasenze isengesho aravuga ngo abana ba pasiteri ngo iyi myaka iri imbere ngo ntakabigishe ngo azigishwe n'igihugu none bari hanze bose simpaye mbigisha namye nandika uko ngo mare gushikana amambwira Imana data uvuganye naje ufite ubuhanuzi wewe ushobora guhanurira undi ese birumvikanye ufite ubuhanuzi nico gituma nababwiye ngo umuntu ashobora guhagarara mu cyuho buriya wubabazwa n'ikibazo cy'undi muntu ukatura ijambo ukavuga ijambo sema amen sema amen sema haleluya haleluya Bwana Yesu asifiwe uvuga ijambo wewe muri wewe habitsemo imbaraga z'Imana muri wewe harimo ubushobozi bw'Imana muri wewe Imana yaguhumekeye mu mwuka wayo wavuga ijambo ku muntu rikaba nuko gusutizera muraza gusoma Yeremiya 23 n'umurongo wa 33 hanyuma icyaha cya gatatu bavugaga ibitari by'ukuri nico cya kabiri cya gatatu bahanuraga ibinyoma barabeshaga mumwe hariya mu Burundi bahanuraga ibinyoma Yeremiya ibice 5 n'umurongo wa 33 ibice 14 n'umurongo wa 14 ibice 23 n'umurongo wa 26 aho hose urahasanga aya makuru bahanuraga ibinyoma singatinda umugore umwe yigeze kuza muri biro yari umwanglikani twebwe ntitwara abanglikani ariko bakamenya ko nzamba kwitorera nk'uko umushumba bahari mbona araje mu gitondo arimo ararira tamaze semana niki arambwira ngo ufite agahinda mu mutima wanjye kiki ati barampanuriye barambwira ngo ningende ngo ngure imyenda y'umwana ngo ikindi gihe kiki ngo nzoba nabyaye aragenda kuri ibintu byose bya maternité yari umuntu w'umukire agura ibintu arabigura noneho ati gihe kiki uzabukikiye umwana ukwezi kuraje ukundi kuraje umwaka urashize zatari bamubwira umwaka bamubwira ukwezi bamubwira n'iminsi kwa kwezi kurashize wa mwaka urashize ya minsi irashize agahinda yari umuntu ugize imyaka 6 nta mwana mbona araje arambwira ngo se ngo yambwira ibintu bibiri ngo se ngo Imana izibesha ese abakozi b'Imana baza babesha toya ahubwo bo kwibesha arambwiye ndamubwiye ngo Imana ntizibesha icyo nemezanya n'umutima wanje jewe simpanuye icyo nemezanya n'umutima wanje uzobyara niko naje umutima mbwiye uzobyara ngo se ryari nije utanga abana suko nisiko muzamutangira mushaka abantu babesha mbona ntabyumvise twari twegeranye naje kubimenya ubwo ko twegeranye ndamubwira ngo buri mugoroba nzoza nzi wawe kugira ngo nkwigishe kwizera kagenda buri mugoroba kamwigisha kwizera buri mugoroba ngo mare umunsi umwe ngira nk'iminsi 2 ntamuvugishije yitwaga Chantal noneho nkabana naranditse izina ryiwe ndavuga ngo uzahe Chantal umwana none ngo ngira iminsi 2 ndamuvugishe duhuye kuko duhura yari afite imodoka yamancaho n'uburakari ngo ngize iminsi 2 muntamuvuga tiyari n'umukristo wanje none ngo agere hari imbere namaze wahagaze tukavugana tamaze ise niki ngo iminsi 2 irashize
utamvugisha nzana telefone ndamwanireba hano ku izina ryawe ngo asome yamambwira ngo nimubabarire umuntu yarazi ko ngo ibi bintu biremereye mu mutima wanje ngo kuko abyumva jega sindi umuhanuzi ngo nza ngo kubwire ubu afite abana muremamo kwizera mwigisha kwizera ubuhanuzi bukomeye abantu batangiye kuza nyota icyakana bahanuraga bavuga ko ari Imana ibatumye kandi atari ibatumye cyo cyari cyaha cyakana kuvuga ibintu kuvuga ngo umuntu yagutumye atagutumye iki cyari cyaha cyakane cy'abahanuzi kandi ubirebye muri iki gihe cya none birahari icyaha cya gatanu ari cyo cyanyuma abahanuzi ngo bamize ubugingo bw'abantu si birya twahasomye ngo bamize ubugingo bw'abantu bishaka kuvuga iki banyaze ubutunzi bw'abantu nigeze guhura n'umuntu hano Kabuga abantu bazi Kabuga gutya uvuye kuri gare gutya noneho turi mu modoka tubona umuntu araduhagarika ariko si impamvu mvuga ngo nta bahanuzi b'Imana barahari kandi abahanuzi bahanura iby'ukuri barahari ariko kandi hariho abahanuzi b'ibinyoma ngo amara araduhagarika ariko mbona ari umuntu usa n'uwifite mbwira abacu mwahagaze tugatwara umuntu umeze gutya udusabye rifite barahagarara noneho ngira umugisha turicarana inyuma dutangiye kuganira ndamwira ndetse kuraje arambwira ati mfite ikibazo gikomeye ndetse ikibazo nyabaga ati narwashije umugore kanseri atari kwico si cyo kimbabaje pe mbabajwe n'abahanuzi bambeshe mu mugore ngo baramuroze bangi faranga kugeza igihe nagurishije intebe zo mu rugo ngurisha intebe zo mu rugo ndazigurisha tuzatwicara hasi wa mugabo ate sura shaka mu makubwira ntoya duhuriye hamwe mu modoka arambwira ngo niko gahinda nza ngendana n'uburyo abantu banyaze umugore arwaye kanseri bakambira ngo baramuroze ntatike mfite waze gusohoka nari mfite nyine ngo dufaranga nkozemo ndamuhaye tugenda gahuje ngo mare mbaza barya bacira mwebwe umuntu yari kwataka gutya mwamye muceceka titwoteranwa bati we uri umushumba ngo mugende utanga niko wabaye muri kuragenda ati nteka mutwe zo muri uyu mujyi wozishobora mwumve mwuka byara ngo kera baye inteka mutwe ariko imbabazi zarashize mu bana imbaba ngo inteka mutwe kandi umuntu ashaka kwimundi azamavuga ngo umuteka mutwe muteka mutwe Imana iki gitondo ni wewe yayishaka ngiye gusoza sema amen Imana ni wewe ukeneye uri umunyagaciro Imana yagushizemo imbaraga utazi ariko umunsi watangiye kuzikoresha uzamenya ko uri umukozi w'Imana n'umugaragu w'Imana ushobora guhagarara mu cyuho ukarengera imiryango ukarengera igihugu ukarengera ubwoko kandi ugahindura ukazana impinduka sema amen muri wewe harimo ubushobozi bw'Imana muri wewe harimo umwuka w'Imana muri wewe harimo ubwenge bw'Imana muri wewe harimo ubushake bw'Imana muri wewe harimo urukundo rw'Imana muri wewe harimo imbabazi z'Imana muri wewe harimo ubuntu bw'Imana sema amen Imana iragukeneye kugira ngo uhagarare